Kwikuyakuya ni ukuvuga ni ukumugusha neza. Inka bayigira gute? Inka barayangaza. Kumutetesha. Abatunzi ni hano twabonye amatungo maremare, inka barayangaza. Hari n'amatungo magufi bangaza, ikagubwa neza rwose, bikagubwa neza bikanasinzira. Ubwo rero umuntu ntabwo wamwangaza, baramukuyakuya. Sibyo rero? Mu byo usezerana harimo no kumukuyakuya, kandi kenshi gashoboka. Uzajya umukunda umukuyakuya kandi umurinda ari muzima cyangwa arwaye. Uzareka abandi bagore bose ubane nawe wenyine isi yose muzabana mukiriho mwembi? Mwemeye. Mwemeye nnyo. Ariko nta kujijinganya iwanyu, gahunda ye ni gahunda ni yego, gahunda ayikomeyeho, yariyemeje, nta mikino irimo. None Muhayimana Mariya, wemeye uyu mugabo Ntegereje-Imana Yohani ko ari umugabo wawe mushyingiranwe, mu mubano wabo wera bashyingiwe ukurikije itegeko ry'Imana, uzajya umwumvira, ubyumva neza, uzajya umwumvira, umukorera, umukunda, umukora n'ibyo bita muri kiriya bikoreshwa gutanga keya. Keya bivuga iki? Gutanga keya ni gukora umuntu twiza, tumushimisha, tumunyura, tumufasha, ukamwitaho. Uzajya umwumvira, umukorera, umukunda, umwubaha, kandi uzajya umurinda ari muzima cyangwa arwaye. Uzareka abandi bagabo bose ubane nawe wenyine iminsi yose muzamara mukiriho mwembi? Byose ndabyemera. Wemeye. Ubundi urabona baranamwenyura rwose. Ubundi abageni akenshi usanga baba bifashe, bitonze cyane, harimo n'abadusutsi bikeya, ariko urabona Mariya rwose aravuga amwenyura, avuga ngo ibintu uvuga umwenyura bivuga ngo uba ubyumva neza, uba ubyumva neza, ni ukuvuga ngo ni kuba.